umwana sumuntu ngwibeshe yego tano kwa umwana w'umuntu ngo yicuza ico yavuze no kugisohoza ntizagisohoza ariko birashoboka ko watuma kidasohora kandi yaravuze kubera barote Aburahamu ngo abone kwa roti ntibimeze neza aramubwira ngo hitamo nuje iburyo ndaje ibumoso ariko dutandukane baratandukane imvugo y'Imana ntimukajya mubwira ngo iroroshe izi kubwira ariko ishobora kukubwira hariya hakurya utazi uyu mukukuri hano yageze imbere atangira guhura na Sara umugore we aramubwira ngo Imana yaravuze kurabona ko bizokunda fata uyu muja kazi wacu umuzarire niwe mugore watereteye umugabo we kandi ntiyanamuzanira n'umukobwa ugezweho amuzanira umukozi umutekera wo mu rugo aramubwira ngo uyu ahari Imana yabonye kutodusoreza isezerano jakuri uyu kwa Hagari yari afite icyo Imana yamuvuzeho Hallelujah. Imana so muntu oya yanyuze mu muntu ariko ni Imana iyo yavuze iba yavuze Aburahamu agezeje imyaka 75 Imana imuha amasezerano akomeye ariko muri iyo myaka 75 yabonye isezerano neza imyaka 25 ishize tegereza Niki Imana ari isezerano ufite Imana yaguhaye utegereje imyaka 25 Aburahamu arahari wicika intege bizasohora yego Aburahamu arahari Imana yarimuhaye agifite imbaraga zose n'uwamurebaga akabona kubyara birashoboka kwa Sara kubera ko afite 65 ariko Imana y'amahame igira imvugo zitandukanye iramureka Sara ageza 90 umubiri wose umaze gupfunyarara Imana si umuntu ngo ibeshe amen ntanubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze icyo yavuze iragisohoza iyo imyaka 100 imyaka 90 Aburahamu icyo Imana yamubwiye abona kugisengera Data turagushima tugwaye icyubahiro gicamunsi cyiza cy'umugisha uduhaye abakuru n'abatoya abasore n'inkumi abapapa n'abamama abashumba itorero abari hano muri Fosco y'abadukurikira izina ryawe nirihabwe icyubahiro kuko mwami niryo rituma duhagarara hano wakoze kubana natwe uyu munsi ntabwo usanzwe ni umunsi udasanzwe tutigeze kubona kandi tutazabona mwami niyo mpamvu iyo tubwiriwe amahirwe yo kuba imbere yawe iyo tubwiriwe umugisha wo kongera guhumeka iyo tugiriwe ubuntu bwawe bwo guhagarara ahera hahera ntabwo tubifata nk'ibisanzwe mwami ahubwo dushima ineza yawe dushima imbaraga zawe dushima urukundo rwawe dushima ubuntu bwawe dushima kugira neza kwawe dushima umuteguro wawe ibyo zose mana bijya biva mu gushaka kwawe dushobora kubikenera dushobora kubishaka dushobora kubiharanira ariko utabishatse ntitubigereho kuba wabyemeye tukagera mu nzu yawe izina ryawe nirihabwe icyubahiro tujya kuvuga ijambo ryawe ntabari twe uhagararane natwe abagiye kuryumva ribabere umusaruro mwiza mu buzima bwabo icyubahiro kibi cyawe
Mwizina rya Yesu. Amen. Nimukomere Imana mashi. Mwari mwayakomye. Konfi fata Bibiliya unsomere. Igitabo cyo kubara igice cya 23 umurongo wa 19. Kubara. Imana si umuntu ngo ibeshe. Imana ntabwo ari umuntu ngo ibeshe. Kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze byayindi yakubwiye uri mu ibanga no gukora ntizabikora. Ese no kubikora ntizabikora. Ibyavuye mu kanwa kayo. Ibyavuye mu kanwa k'Imana bigatibuka. No gusohoza ntizabisohoza. Ese no gusohoza ntizabisohoza. Amen. Hallelujah! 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 Yamitangiriro. Chumini numonani. Morangwa chumina kane. Usigara na kaziki. Yewe nyabwiye konfi. Nabo tuzatubana muri niba ture. Ndababwira ngo kuno kwezi kwa kane. Ko kurabira mu mutima wanje. Itangiriro 18 murongo wa 14. Hari kinaniro uwiteka. Ese hari ikijya kinaniro uwiteka. Mugihe cyashizweho. Mugihe cyashizweho. Iki gihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho. Igihe cy'umwaka nikigaruka nzakugarukaho. Sara abyara umuhungu. Abyara umuhungu. Amen. Hallelujah. Dio. Shimye Imana ya Isiraheli. Igiduha kurama. Tukaramira muri yo niyo yemeye ko mpagarara hano kubera ko abatakiri mu mubiri ntibohagarara hano jyewe ukiriho ugihumeye ku mwuka w'abazima ndayishimiye ko yemeye ko mpagarara hano uno munsi wo kuwa gatatu Imana ihabwe icyubahiro ndashimira itorero Bishop n'abo bakorana kuba bemeye ko mpagarara hano kugira ngo mvugire Imana ntabwo ari bisanzwe ntabwo ari bisa nuzajya ugirirwa amahirwe umuntu akaguha mikrofone akayigupasa nawe akaguha ngo uvugire Imana ya Isirayeli ujye umushimira ushimire n'Imana ya Isirayeli rero Imana ibaha umugisha bashumba kuba mujya mudutoza kuvugira Imana Imana ihabwe icyubahiro nezerewe cyane kubana n'umushumba hano yakurikiye inyigisho ze yabwirizaga nyakivara ndanezerwa ndanezerwa ndamwandikira ndamubwira ngo umutima wanjye uranezerewe kuba uri hano muri Four Square by'umwihariko tukaba tugiye gusangira kuvugira Imana biranejeje cyane mukomere Imana mashi jambo ngiye kuvuga umwanya mutoya Imana yampaye muri uku kwezi kwa kane riravuga ngo imvugo y'Imana nshobora kuvuga byinshi cyangwa nkavuga bike ariko nyahawe ijambo rivuga ngo imvugo y'Imana mu buzima bw'abera bw'abakristo imeze ite bigenda gute twasomye mu itangiriro ijambo riratubwira ngo ese hari ikijya kinanira iyaremye ijuru n'isi hari icyo muzi hari igishobora kunanira Imana mu gihe cyagenwe nayo ntacu kubara baratubwira ngo Imana si umuntu umuntu ajya gusezeranya bwacya akisubira cyangwa krizi ikamukubita cyakindi yagusezeranyije ntakigusohoreza umuntu bujya buca afite amarangamutima meza yuzuye umunezero akumva yo guhezagira akabyatura akabivuga ariko rimwe na rimwe bikatunanira gusohoza kubera ko turi abantu ariko ijambo ryavuze ngo Imana si umuntu ngo ibeshe ninda muntu ufite icyo Imana yamuvuzeho nyacu
Imana ikakikubwira inyuze mu ijambo ikoresheje abakozi bayo. Naje kuguhamiriza ngo nukuri kizasohora. Imana sumuntu ngwibese kandi sumana umuntu ngo yicuze ivuge ngo se buriya iriya jambo yarivugiye iki. Kubera iki nyizeza umuntu ibitangaza bikaba binaniye. Ariko Imana twizeye ntigibeshe. Icyo yakubwiye bitinde bitebuke kizasohora. Yego. Kizasohora. Bifata imyaka myinshi cyangwa migufi kizasohora. Naje kukubwira uyu munsi wa none ngo icyo Imana yakuvuzeho kizasohora. Yego, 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 yego. Imvugo y'Imana. Ubundi imvugo y'Imana, Imana igira imvugo zitatu muri yo. Iya mbere, Imana igikubwira ngo yego, icyo nkubwiye nzagisohoza kandi vuba. Imvugo ya kabiri ikakubwira ngo oya. Kandi rimwe na rimwe birashoboka kuri mu bategereje kandi Imana yararangije gusinya ikavuga ngo ya. Kibishoboka. Imvugo ya gatatu igikubwira ngo tegereza. Yego. Iya mbere oya, iya kabiri yego, iya gatatu tegereza. Izo ni imvugo z'Imana zijya zibaho mu buzima bw'abakristo. Ariko ikijya kitunanira ni ugusobanukirwa imvugo y'Imana kandi dutunze mwuka wera. Ugasaka ngo bibe yego, Imana yavuze oya. Ugasaka ngo byihute, Imana ihaye kubwira ngo tegereza, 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 tegereza. Hey! Imana si umuntu ngo ibeshe. Nta nubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze. Icyo yavuze ku mugaragaro cyangwa mu ibanga ni ukuri kizasohora. Hari ikijya kinanira Imana se? Hari icyo wabonye cyananiye iyaremye ijuru n'isi? Iyambukije abanyesirayeli banyura mu nyanja itukura, ingabo za Farawo zabakurikira. Uwa nyuma w'umunyesirayeli yambutse gutyo, uwa nyuma w'umugiputa nawe yikiye, inyanja irasubirana. Iyo Mana hari icyo yinanira, hari icyo yinanira. N'umufiyanse wawe woyinanira, n'akazi koyinanira, n'urubyaro rwoyinanira, niki? Imana si umuntu ngo ibese, nta nubwo ari umwana w'umuntu wayicuze. Iyo usoma itangiriro uhereye ku gice cya 12, hariho amakuru ya Aburahamu, ingene Imana yamuhamagaye. Imana yahamagaye Aburahamu, imuhamagara imukura kwa Setera, umugabo wari utunze ibigirwamana 12 ngo bingana n'amezi 12 y'umwaka. Bivuga ngo buri kwezi kwageraga ikigirwamana cyaho. Buri kwezi ikigirwamana cyaho. Aburahamu amaze gutekereza ngo abwira mama we ngo izi mana za papa njya mbona ziba muri ruriya rusengero yubakiye 12 zikora iki? Nimba arizo zatumye mbaho, ndashaka kuzitura ituro. Baramubwira ngo baga umwana w'ihene w'umushishi tuwuteke tuje kuzigaburira. Barazigaburira, barateka, baziraza, bafata ibiryo babishyira hamwe n'Imana kugira ngo ayiture. Kubera kuko Isera yaramubwiye ngo nimba waravutse ni ukubera ibi bigirwamana. Buracya bukeya Aburahamu aje kureba, asanga isosi nziza itetse neza, umufa n'inyama biracyari aho, ngo aribaza izi mana natangiye ibitambo ariko uko nyabisize akaba ariko mbisanga ni Imana koko. Wabwira mama ngo birashoboka ko zagaye ibiryo
Aleluya. Imana yacu simbayari. Niyo. Nimba hari icyo yakuvuzeho kizasohora ndumuhamya hano kubihamya ngo bizasohora. Bizasohora. Ego. Ntabwo imeze nka za mana zo kwatera. Waramubwira ngo tuyongere bwa kabiri ahari yagaye ibi bitambo barayongera ngo burongera buracyabasanga niko bikimeze kuva uwo munsi Abraham abwira mama we ngo ngiye gushaka Imana nyamana ibi nsanze atari Imana ari fake nimba Imana ariyo yandemye nshobora kuyitambira ibitambo hanyuma tini humuriza sinsange ni sosi yagabanutse kamana zirimo ngiye gushaka imana nyamana nuko Aburahamu yahagurutse kandi ngo ase guhaguruka arabanza ashamburiye imana za papa wetera ngo afate inyundo arazimenagura ahereye kuyambereza kuyacumi nebyishye aravuga ngo mpakikishe neza konsenye imana zo kwa papa ngiye gushaka imana yaremye ijuru n'isi kibabaje ni giteye ubwoba nuko tuza dushaka amasezerano y'Imana tutabanje ngo dusenye dusenye ibigirwamana z'iwacu ubanze ubimenagure ibyababyeyi ibyawe ubanze usenye ubagukureho hanyuma ubone gufata umwanzuro wo gushaka Imana nicyo kibabaje Imana iri available amasaha 28 yiteguye kugira ngo uyibone naze nyibone ariko ikibabaje uja kuyishaka umeza gute Aburahamu yari ari mu bigirwamana ariko ngo abone ntibikora ntibivuga ntamaranga mutima bigira ntacyo byomuke muri aravuga ngo ndabisenya shamburiye papa nindangize nje gushaka Imana nyamana kibabaje muri iki gihe turi mu kubanza tukaja gushamburiye abandi birashoboka ko amasezerano yawe n'ukuri yoba afunzwe n'ababyeyi bawe cyangwa abavandimwe bawe Bishop yaratubwirije ku cumwe aratubwira ngo nta muryango utagira ibigoryi nta n'itorero ritabigira havuye sogokuruza wo kwizera hari ibigirwamana 12 banza arabisenya byubanze uhera iwanyu ubisenye ureke kuja gusenya iby'iwabandi utazi n'imbaraga zabyo ubanze uhera iwanyu aho ubona habi intege nke usenye iyo aho ubona bitagenda neza usenye numa rufata umwanzuro kuja gushaka Imana uzayibona uzayibona muri iki gihe nyina wabandi nibo baroza basa wabandi nibo nibo nta muntu nta muyumbe nta muntu ugushamburiye urahagarara hano ngo atubwire ko yashamburiye se kandi barabugira n'abanyina barabugira n'abagore babo barabugira n'abasiki babo barabugira n'abubwabo barabugira ariko tukamenya kuvuga igitege nke z'imiryango y'abandi siko Aburahamu yabigenje kiye yinjiri wabo kandi papa we yari igikomangoma gikomeye kimubwira ngo byari zoroshye yavaga mu muryango ukomeye ufata uwo mwanzuro wo kuja gusenya ibintu se yubatse ntabwo ari icyemezo cyoroshye nimba ukeneye uru rugendo ko hari amasezerano ugomba gusingira hari ibyo ugomba gusenya wihereho ubwawe winjire mu muryango wanyu dutegereje amasezerano hanyuma mu gice cya 15 Imana ibona ko Aburahamu yamaramaze itangira rero kumuha amasezerano iravuga ati tugiye gukora kuba wahereye kwa so ugasenya uri muzima umuntu utagirira amaranga mutima ababyeyi be bamwibarutse wababona aho intege nke ukababwira ngo mwihane nimutihane ntimuzobona Imana uwabakomeye muri uru rugendo aramubwira mu gice cya 15 ngo Aburahamu we haguruka uve kwa so
uve mu bwoko bwanyu uve mu muryango wanyu usohoka ugende uje mu gihugu nzakwereka ntabwo yarazi yo yerekeje Aburahamu arahaguruka aragenda ava kwa se mu muryango wabo afite ababyeyi afite keya zose aramaramaza aja gushaka imana nyamana amaze gufata uwo mwanzuro neza imana nibwo yatangiye kumubwira ngo nzakugira ubwoko bukomeye uzakuvuma nzamuvuma uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha kandi cyo gihe Aburahamu ntiyarazi iyo yerekeye kubera ko rimwe na rimwe tujya duhaguruka tutazi abo duhagurukanye Aburahamu yazanye na Loti umwana wa mukuru we barahagurukana imana imuhagurutse ntiwosiga songwe kubwira ngo uzane umwana wa mukuru wawe cyangwa wa murumuna wawe umubyeyi nicyo kintu gikomeye ariko iyi nzira y'agakiza bene data nimba ukirebera mu wundi ole wako byageze imbere rota mubera ikibazo biva mu bashumba batangira gutongana wahagurukanye n'uwo mutagombaga guhagurukana muri uru rugendo sinjiya ya rahisi iyi ntabwo ari inzira yoroshe ni inzira umugore ajya ahaguruka umugabo agasigara yigira nabi mu kristo ntiyabasize ni inzira umwana azahaguruka ababyeyi bigira nabi bagasigara ariko twebwe ikivunge cy'abaroti kiratumaze turi mu guhagurukana abaroti imana idashaka ko duhagurukana nabo haleluya amen Imana si umuntu ngo ibeshe. Nta nubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze. Ntijya yicuza. Icyo yavuze no kugisohoza ntizagisohoza. Ariko birashoboka ko watuma kidasohora kandi yaravuze. Kubera ba Loti. Aburahamu ngo abone kwa Loti ntibimeze neza. Aramubwira ngo hitamo. Nuje iburyo ndaje ibumoso. Nuje ibumoso ndaje iburyo. Ariko dutandukane. Imvugo y'Imana ntimukajya mubwira ngo iroroshe izi kubwira ariko ishobora kukubwira hariya hakurya utazi uyu mukuku uri hano yageze imbere atangira guhura na Sara umugore we aramubwira ngo Imana yaravuze kurabona ko bizokunda fata uyu muja kazi wacu umuzarire niwe mugore watereteye umugabo we kandi ntiyanamuzanira n'umukobwa ugezweho amuzanira umukozi umutekera wo mu rugo aramubwira ngo uyu ahari imana yabonye kutodusoreza isezerano ja kuri uyu ja kwa Hagari yari afite icyo imana yamuvuzeho haleluya haleluya amen Hallelujah. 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 Amen. Imana so muntu. Yes. Oya. Yanyuze mu muntu ariko ni Imana. Iyo yavuze bayavuze. Aburahamu agezeje imyaka 75. Imana imuha amasezerano akomeye ariko muri iyo myaka 75 yabonye isezerano neza imyaka 25 ishize tegereza niko imana ari isezerano ufite imana yaguhaye utegereje imyaka 25 Aburahamu arahari wicika intege bizasohora yego Aburahamu arahari imana yari muhaye agifite imbaraga zose n'uwamurebaga akabona kubyara birashoboka kwa Sara kubera ko afite 65 ariko imana y'amahame igira imvugo zitandukanye iramureka Sara ageza 90 umubiri wose umaze gupfunyarara
Imana somuntu ubibeshe. Amen. Hanuka ari umwana w'umuntu ngo yicuze icyo yavuze iragisohoza. Iyo. Imyaka ijana, imyaka 90. Aburahamu icyo Imana yamubwiye abona kugisengera. Wicika intege. Imana yaravuze. Banza wikontrole neza umenye kuhagaze neza ku rwawe ruhande. Nusanga uhagaze neza uvuge ngo yaba imyaka ijana Imana izondemera isi kugira ngo isohoreze icyo yavuzeho. Bikomere byoroke kizasohora. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hari kijya kinanira Imana. Hari icyo mwabonye. Nugutwita mu myaka 90 se. Nugutera inda mu myaka 100. Nta kinanira Imana. Ike cyifuzo ufite muri 2024 kurumva gifite uburemere kurusha cya Aburahamu na Sara kuburyo Imana yakivuze itazagisohoza. Niki bizacu biba ari toto ariko Imana yabahaye gukikira kubera ko yabivuze. Amen. Mana ntumeze nk'abantu kandi nukora ukomeze isezera ugeze ibihumbi mana ntumeze nk'abantu kandi nukora ukomeze isezera ugeze ibihumbi. Abiringira abantu, abiringira abantu, araba hemukira, ndetse araba. Imana izivuga ngo oya. Nishaka ryo soreza kugira ngo tuje kumva umukozi w'Imana. Ngewe ndu iri jambo riri mukunyu sinzi ndi mukumva ari igifaro mu buzima bwanjye. Hari ibyo rigomba kurishura za Yeriko wavuze zigomba kuriduka kubera imvugo y'Imana. Yeriko Yeriko we nzakubona urituka. Joyous. Yeriko Yeriko we nzakubona urituka. Aya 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 aya. Yeriko Yeriko we nzakubona urituka. Usaba ubwo twibazima. Yeah, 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 yeah.
Sengera, ikintu ufite cyananiranye uyu mugoroba gihambuke mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Haleluya! Tugiye kuvuga oya y'Imana. Haleluya! Mama Bishop tarafuga ngo hivuga yiwe ni heaven. Tegereje umunsi n'isaha. Ugarita tawabivuze bizoshika. Kandi kugira ngo ne guterwa kwari ukugira ngo ne guterwa kwishira hejuru kwishira hejuru kurenza ibikwiriye kurenza ibikwiriye nuko nahishuriwe ibikomeye cyane nuko nagize iyerekwa riteye ubwoba Imana inyereka ibintu bikomeye incisha bugufi nico cyatumye mpabwa igishakwe cyo mu mubiri nico cyatumye mpabwa igishakwe cyo mu mubiri arico ntumwe ya satani yo kumwita ya satani yo kugira ngo kiza kinsekura pore kigongaho ngo ne kwishira hejuru kurenza ibikwiriye ne kwishira hejuru kurenza ibikwiriye kuri ico kintu ninginza umwami wacu gatatu ngo kiveho ninginza umwami mfata amasengesho y'iminsi itatu njakanyarira njakizabonwa tanga amaturo ariko arapakanira ati arapakanira aratsemba aravuga ngo oya hey ubuntu bwanjye buraguhagije ubuntu bwanjye buraguhagize paro we haleluya hey kuko awintege nk'eziri awintege nk'eziri aruhi imbaraga zanjye zuzurira ihu imbaraga z'Imana zizazuzurira rekeraho amen oya y'Imana ibaho va ku muryango Imana yavuze ngo oya hagarara ku muryango Imana ishobora kubirimo kukubwira ngo tegereza cyangwa birakunze pahoro yageraga igishako gikomeye arangije asaba Imana ko kimukuraho yinjira amasengesho y'iminsi itatu yinginga Imana ngo nkuraho iki gishako kandi yusomeye bibiliya habwo ari yamira ari baza batubwira nta nubwo ari inyosho bibiliya yavuze ngo ni ibipfusi ni inkoni bahoraga bamukubita kubera ubutumwa bwiza uzi ko hari abantu bahora ku bipfusi by'uko bahisemo inzira y'agakiza ni igishako cyawe wiva ku Mana niba kuvuga ntumve ku Mana ahubwo bigusunikiye ku Mana niba kwanga ntabwo ari wowe wa mbere si nawe wa nyuma Pawulo barabimukoreye Kristo barabimukoreye aravuga ngo Mana kuraho iki gishako inkoni za buri munsi 30 ngaho ninde uri muri gereza ni Pawulo ko ndazirike ubutumwa bwiza abwira Imana ngo nyorohereza Mana uru rugendo rurangoye nyorohereza nanje mere nk'abandi njya mvuga ivuga butumwa rivemo umusaruro w'abakizwa ariko mererwe neza kwebwe sura tureke ivuga butumwa ngo ntibaduhaye envelope abandi bararikubitiwe barakubitwa bagiye kwinginga Imana ngo ibakureho izo nkoni iranga iravuga ngo ubuntu bwanje buraguhagije kubera iki nyaguhaye iyerekwa rikomeye kwereka ibintu birenze ubwenge bwawe nyokurekera gutyo
okwirata hejuru y'abantu Pahoro ariko kugira ngo uzu cyabugufi ugomba kugumana icyo gishako aho uvuze ubutumwa bakakuvutura inkono ukibaza nimba rije waguhamagaye icyo gishako uzakigumana kugeza ugeze mu bwami bwo mwijo azogihemberwa icyo ni cha Pahoro cyawe niki niki yagishaka kuvura nacu niki ubuntu bw'Imana buraguhagisha Ngaho dusomere muri Samuel, Samuel igira sose. Yo mana we. Samuel wa kabiri. Samuel wa kabiri gice cya 12. Umurongo wa mbere. Ugeze kuwa gatandatu ngirango. Bukeye witeka tuma Natani kuri Daudi, ageze iwe aramubwira ati habayeho abantu babiri mu mudugudu umwe. Umwe yari umutunzi undi yari umukene. Kandi umutunzi yarafite amashuri inka n'intama nyinshi cyane ariko umukene we nta kintu yarafite keretse akagazi k'intama yari yaraguze akakarera Samuel wa kabiri cumi na kabiri hera ku murongo wa gatandatu kandi azariho umwana w'intama kane nibyo cyangwa ni uwa mbere aya ntabwo ari ihera ku murongo wa mbere ukomeze ugere kuri 18 12 ku murongo wa mbere ego bukeye witeka atuma Natani kuri Dawudi 12 umurongo wa 16 n'uwa 18 nari nyibeshe ya umurongo wa 16 n'uwa 18 igice cya 12 Nicyo cyatumye Dawudi yingingira uwo mwana Nicyo cyatumye Dawudi yingingira uwo mwana Kumana Kumana Yiyiriza ubusa Yiyiriza ubusa Yihina mu nzu Yihina mu nzu Acura umurambo hasi Acura umurambo hasi Abantu bakuru bo mu rugo rwe babibonye Abo mu rugo babibonye Barahaguruka Barahaguruka Bamuhagarara iruhande Baramureberera bamubyutse ave hasi kugira ngo bamubwire ngo nyabu na mwami zukuve hasi aranga kandi yanga no gusangira nabo aranga yanga no kurya maze ku munsi wa karindwi umwana arapfa iminsi irindwi irangiye ari muri ayo ngayo umwana yitaba imana abagaragu ba Dawudi batinya kumubwira ko umwana yapfuye barabitinya kuko bibwira bati mbese ubwo twavuganaga nawe umwana akiri muzima ntatwumve biracuriki nitumubwira ko umwana apfuye ntari burusheho kwiyica nabi yego maze Dawudi abonye ko abagaragu be bongorerana abibonye abona barongorerana hari ikintu cyabaye amenyeraho ko umwana apfuye amakuru ahita amuzamo umwana rwarangiye abaza abagaragu be ati mbese umwana yapfuye umwana yitabye imana aramusubiza ati arapfuye baramubwira ati rwarangiye nuko Dawudi arabyuka ariyuhagira arihe ari hezura yambara indi myambaro rekeraho Dawudi yahise avuka aroga yambara imyambaro myiza ubuzima burakomeza uyu mwana ni wa mwana Dawudi yabyaranye n'umugore w'umutware wari wagiye ku rugamba mukawureye arangije ararwara kubera kuko Imana yari yamubwiye ngo Dawudi icyaha wakoze uyu mwana ntazabaho Dawudi agira ngo ni imikino Imana ntigira imikino Imana ntizimenyerwa iyo hari aho uyikoze mu jisho izi kwereka ko ari Imana y'urukundo ariko ni Imana ihana aramubwira ngo kubera ko wifujije abandi bari ku rugamba ugatera inda warangiza ukica umutware we uyu mwana ntazabaho umwana ararwara araremba Dawudi asenga amasengesho y'iminsi irindwi yinginga Imana ngo igarure ubuzima muri uyu mwana Imana iravuga ngo oya ntibishoboka narangije kuvuga ntibishoboka ko uyu mwana yogaruka kubera ko Imana ari inyamahame kubera kuko Imana ari Imana itajya yivuguruza ibyo yabwiye Dawudi irabisohoza umwana yitaba Imana barashingura kandi papa w'umwami wa wundi Imana yavuze ngo ufite umutima ng'uwo nkunda yiyirije iminsi irindwi
twebwe tugira intege nke ntituza tunasenga ntitunasaba imbabazi ariko mukozi w'Imana nakurikiye nibature avuga uburyo bwo kwatura ndatangara yaravuze ngo abantu benshi muzamuja gukora ibyaha warangiza ukegera umujama wawe umunyantege nke akaba ari utangira kwaturira kandi nawe uzi ko ari umunyantege nke kugira ngo ejo nawe nakigwamo azoze mugirana amabanga ariko ntimuba mufite intego yo kukireka yaravuze ngo nuzajya ujya mu ntege nke uza wegera abashumba nicyo babereyeho ubihaneho icya kabiri yaravuze ngo nuzajya ukora icyaha ukavuga umuntu ukamubabaza ukamenya ko yababaye by'umwegera bari gusaba imbabazi apana kuja gusaba imbabazi utazi ko wanakoze icyaha genda wegera uwo mwagiranye ikibazo umusaba imbabazi umubwire ngo mbabarira cya gatatu yaravuze ngo nuzajya ukora icyaha kikagaragara itorero rikabimenya uze uhagarara hano ku gatute uvuge ngo mumbabarire nyakoze icyaha ariko muri iki gese bibaho bivuge gira urebe ukuntu ari wowe ugira ibibazo imana ni imana y'amahame yabwiye Dawudi ngo wakoze icyaha uyu mwana ntabaho ndanze usenga ariko ndanze sinyasubiza Pawulo usenga ariko igisakwa kirakugumaho tu kugira ngo kiza kikwitse bya bintu uza witirira abarozi n'ibyo Imana izikurekuriraho kugira ngo witse amaguru hasi uwitse amaguru hasi uhanuye bigasora ibintu nka cumi ntitwagukira ariko Imana izizana igishakwe aho kugira ngo ubaze Imana kivuye kuri wowe ese Imana ni cyakindi cya Pawulo ukirukanka kuba ngo nimundebere ngo ninduhakubwira ngo nimuramu wawe ni nyokobukwe n'isobukwe n'abo musengana bongo ikinyoma yababwiye ngo Aburahamu yahereye kwase tangiye kumenagurira ibigirwamana arasenya kugira ngo ntibikamubere imbogamizi mu rugendo ariko twebwe dushigikira ibigirwamana by'iwacu tugatangira kurwanya iby'imiryango y'abandi tuzonanirwa hera heri wanyu na bibiliya izi bivuga mbere i Yerusalemu i Yudeya i Samariya ku mpera y'isi twebwe turi mu kuja ku mpera y'isi i Yerusalemu byacitse kandi mureke mbabwire mwa bantu turaziranye ijana ku ijana turasengana turavukana turabana turaziranye muzamubesha batabizi kuko hari igihe umuntu yifatira abantu agakabya akazamura ibitugu iwabo bicika baruharwa nawe uba adashobora kurya umutsima mama we yacumze cyangwa amata papa wamuhaye kutaregera abayumbe 20 ngo mwuzuzwe ngo ubabwire ngo mukecuru kuriya mumubona yaratugoye mu muryango wacu utandukanye na Aburahamu wafashe inyundo aramenagura ibicaniro byose byo kwesetera Imana izivuga ngo oya icyanyu masoreje Imana izivuga ngo yego yego kabisa ikakubwira ngo icyo ndagishigikiye ndacemeye Yesaya 38 murongo wa 2:5 sose yababwiye ngo imvugo y'Imana Imana si umuntu ngo ibeshe nta nubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze icyo yavuze ni ukuri no kugisohoza izagisohoza hari ikijya kinanira ntacu haba intege nke zawe wayihishe tuzogufata ku ngufu ngo ukuremo intege nke kaba wateye intambwe zo kugira ngo izo ntege nke zikuveho 38 umurongo wa 2 no kugeza ku wa 5 nuko Ezekiyeli yerekera ivure atakambira uwiteka ndakwinginze uyu munsi wibuka ko najya ngendera uyu munsi utangira kwibuka ibyo nyakoze najyaga ngendera mu byukuri imbere yawe nahoraga imbere yawe nkiranutse n'umutima utunganye n'umutima utakira urubanza nga
ngakora ibishimwa imbere yawe ngakora ibishimwa nawe data we nuko Ezekia ararira cyane ararira afite ico yaririyeho muri gukuririra kuki maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya ijambo ry'Uwiteka directly itarimanuka kuri Yesaya subirayo ubwire Ezekia subirayo ubwire Ezekia uti uti Uwiteka Imana sokuza Dawidi Uwiteka Imana iravuze iti iravuze ngo numvise gusenga kwa numvise gusenga kwa Ezekia we bona na marira yawe bona na marira yawe kubaho kwawe kubaho kwawe zongera windi myaka 15 yongere hindi myaka 15 kandi nzagukizanya n'uyu murwa kandi nzagukizanya n'uyu murwa bakize umwami wa Ashuri nzawe bakize umwami tambuka tambuka yeri Daita saba bishopu uzu sengere imitima yabera kugira ngo babashe gutahura imvugo y'Imana ndasoje mwakira ijambo ry'Imana turi dureri Ezekiel Imana yaramubwiye ngo yego yeriko we zakubonuri duka yeriko we zakubonuri duka yeriko yeriko we zakubonuri duka Imana tubashe kuyumva. Mwakira ijambo ry'Imana. Dukomere Imana bashimishije.